Alright. Reka nongere mbe ikaze abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Duherukana mu gice cya gatatu, rwose umuhungu byamushobeye. Igice cya kane gitangiye ubona ko bari mu muhanda rwose, abwira mugenzi we: "Uyu munsi ushobora kuba ariwo munsi wawe wa nyuma wo kubaho." Ese ni ukubera iki amubwiye gutyo? Ntuze gucikwa n'igice cy'uyu munsi kuko kiraryoshye cyane. Tukiri aho mu nzira, umuhungu wacu rwose yamubwiye ko agiye kumwica. "Wowe unyica? Urarota ku manywa cyangwa bimeze bite?" Umuhungu yakoze mu mwenda, yakuyemo icyuma rwose, umuhungu yarikanze ntabyumva. "Mbabarira rwose turebe icyo twakora, ariko ntibigere aho kunyica rwose. Urabizi uri umuvandimwe wanjye, ntunyice, ntunyice." Ariko mu by'ukuri zari inzozi yari ari kurota, arota uriya mukobwa ukundana n'uyu muhungu ashaka kumwica. Urabona rwose ni inzozi, ariko urabona ko bisa nk'ukuri. Mugenzi we bakorana mu kazi yaraye: "Bite ko mbona wikanga?" "Nari ndyamye hano ndota inzozi mbi cyane." "Urota inzozi mbi?" Urabona waje hano uza kwiryamira, akazi kabuze abagakora, bimeze bite? "Brother, ntabwo meze neza pe. Ndose Zinduna yagarutse ku isi." Zinduna uriya wapfuye hashize imyaka 3. "Ndose yagarutse, nanjye ntabwo mbizi neza." "Ufite ikibazo rwose." Okay. "Ntabwo meze neza, ndumva nataha nkajya kuruhuka rwose. Kuko ntago akazi k'uyu munsi nagakora ameze gutya." Okay brother, nimba wumva utameze neza wataha ukaruhuka, nanjye ndaza kubwira boss ukuntu bimeze, ndizera ko nta kibazo kiraza kuvuka. Reka njyewe ngende, ubwo turaza kubonana, turaza kubonana. Nkwibutsa gukanda subscribe rwose nimba utarayikanda, kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Urabona baratandukanye, umuhungu wacu nawe yaragiye, akigera mu rugo yahasanze mugenzi we ari kumesa. "Vipi brother, ko ugarutse?" "Si wowe se ntitwari turi kumwe hariya ushaka kunyica?" "Njye nshaka kukwica? Warasaze ariko. Ejo bundi si wowe wambwira ngo nakubwiye ukuntu byagenze, umbwira ngo nigutegereze ukanga kugaruka? None uri kuvuga ngo twari turi kumwe, ngo nshaka kukwica njyewe?" "Njye ndumva byancanze rwose. Twari turi kumwe nawe ukuramo n'icyuma rwose ushaka kunyica, none ngo ntago ari wowe, urumva ari nde?" Brother, nimba wanyweye itabi n'inzoga, ndagusaba rwose ugabanye kubinywa, ugabanye kubinywa. Njye sinigeze mva hano kandi twari turi kumwe, dutemberana turi kumwe. Ha, reka ngende nkusige hano, ntago nzi ibyawe rwose. Wa mukobwa wacu Zinduna rwose turabona aho yicaye, umukunzi we yari ari gutembera amuca: "Oh, bite, uri hano?" "Ndi hano, ntago bisanzwe kukubona hano." "Nibyo koko ntago bisanzwe, hari hashize iminsi ntakubona, reka tuganire." "Wageze hano ryari? Wageze hano ryari? Ko utari wambwiye ko uza hano? Numvaga ngukumbuye cyane." "Koko se wumvaga unkumbuye?" "Numvaga nkukumbuye." "Aha hantu ndabona atari heza, ndagira ngo dushake ahantu twazajya tujya tubashe kumenyanaho, tugende muri lodge, unyiteho nyine." "Njyewe? Njye muri lodge? Njyewe? Oya, ntago nari nshatse kuvuga gutyo, nyine si wowe ntubizi se? Nashakaga kuvuga ubushize twari twifotoje amafoto, ariko mu gihe ndi gutaha, urabizi naje guhura n'umuntu baranyiba, banyiba telefoni, amafoto yose arabura. None rero uyu munsi nagiraga twongere twifotoze andi hariya hameze neza, njye nirarira ku bajama banjye ko mfite umukobwa w'icyuki umeze neza. Urabona rwose baragiye bajya kwifata amaselfie, urabona rwose bakiri kwifotoza, papa we yaje gucaho rwose, urabona papa we arareba uriya muhungu ibyo arimo biramucanga, umuhungu nawe urabona ko yamaze kuyafotora rwose, mu gihe ari kwifotora urabona ko umukobwa ari kugenda abura yongera agaruka, abura agaruka, ese uyu mukobwa koko yaba ari igini? Byaje guherera he? Tukiri aho mu rugo, umuhungu wacu yaje rwose na confidence nyinshi ko uyu munsi yabashije kwifotoza na wa mukobwa, ko aje n'amafoto yose. Ese koko yaje kuba afite ayo mafoto? Byagarukiye he? Komeza ukurikire. Brother, uyu munsi nari ndi kumwe n'umukobwa wanjye, twaje kwifotoza amafoto, nawe nuyabona ukamubona uraza kwemera. Reba neza umukobwa wanjye ukuntu ari gusa rwose, ariko ku mafoto biragaragara yuko umuhungu rwose ari wenyine, nta wundi muntu bari kumwe. Bimeze bite? Wa mukobwa yaje kujya hehe ko twaherutse bifotozanya rwose? Umuhungu wacu ntabyumva, yaje kumusubiza telefoni: "Uwo mukobwa uvuga ari he? Ko mbona uri wenyine? Ari he?" Umuhungu wacu rwose yaje gutuburirwa, ntabyumva. Nakubwiye ko uriya mukobwa yapfuye kera, ariko ntabwo unyumva. Uranyereka iki? Aho ngaho urabona ariho? Ari he? Eh? Ari he? Umuhungu wacu rwose biramushobeye, abuze uko abigenza, arumiwe muri make, ntabyumva. Igice cyacu cy'uyu munsi n'aha kirangiriye. Nimba utarakanda subscribe, wayikanda rwose kugira ngo tuze kubana mu gice cyacu cya gatanu kiraza mu kanya. Njye muri kumwe ni Birasa Official. Ciao ciao.